abakomeje gukurikira gahunda za PACIS TV televiziyo ya Kiliziya Gatolika mu Rwanda turabasuhuje turatambagira rero tukajya hirya no hino mu diocese zitandukanye mu paruwasi atandukanye tukagirana ibiganiro n'abantu binararibonye abantu babonye byinshi ariko cyane cyane bafite amateka meza mu Bukristo nayo basangiza abandi turi muri diocese ya Butare muri paruwasi ya Nyanza muri paruwasi ya Kristo Umwami Nyanza aha rero mpahuriye n'umusaza witwa Karara Kalori akaba ari umukristo wibatirijwe nkuko abivuga ivuke muri paruwasi ya Nyanza ndetse azina byinshi ku mateka y'iyi paruwasi cyane cyane ko yavutse mu hashize igihe gitoya iyi paruwasi iberemo umuhango ukomeye cyangwa se iberemo urwibutso rutazibagerana aho umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa Charles Rompierre yaragije u Rwanda Kristo umwami bibera muri iyo paruwasi ya Nyanza reka no negera umusaza Karara Karori atubwire icyo yibuka nk'urwibutso yasigaranye mu ruhererekane rw'ibihe uko imyaka yagiye ikurikira ntiturebure no kumubaza ikibazo gikomeye cy'impanuro yaha abana bumva ko ibyo ngibyo cyangwa se abakiri bato impanuro baha yabaha kuko bavutekereza ko ibyo ari ibintu bya kera byashaje bitagifite agaciro muzehe Karara Karori tubahaye ikaze muri PACIS TV murakoze yego uri umukristo wa hano muri paruwasi ya Nyanza no wavukiye amateka tubwira ko mwavutse gato ya mbere yuko uwo muhango wo gutura u Rwanda Kristo umwami ubera hano ariko mwagiye mukurikirana uko abakristo kuko waravukiye urahakurira uko abakristo bagiye bakira uwo muhango bagiye bakira uwo munsi utazibagirana ndagira ngo bidusobanure mu mateka mu ruhererekane rw'ibihe kubwire rero navutse mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine na gatandatu umwami yahaye Kristo umwami u Rwanda muri mirongo ine na karindwi urumva ko icyo gihe sinari nzi ibyo ari byo nari kwibera hanyuma ku bijyanye rero n'uwo muhango njyewe sinawumenye ariko kujya tuwibuka ndakumenyesha yuko ntari n'umukirisitu icyo gihe kuko nabatijwe mu 57 ni ukuvuga yuko nta sinabikurikiraga cyane kandi byaranihuse kuko 57 nyine maze kubatizwa hari 58 59 Rudahigwa aratanga ni ukuvuga yuko kandi atanga hajya ngo kitwa intuza repubulika kuvuga yuko umuhango wari wakozwe na n'umwami ntabwo muri repubulika bawemeraga ntabwo bagombaga no kumuvuga niko mbitekereza kuko ntabwo nigeze mbyumva babikoresha ariko byarakomeje jyewe aho nabimenyeye nyuma ni uko kuri Kristo umwami mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na gatanu Kristo umwami yagizwe umunsi mukuru cyane ndetse icyo gihe bisa nk'aho byibutswe ndetse biraza bigera muri 97 imyaka 75 noneho nicyo kintu kiravugwa nk'uko twibuka yuko umwami Rudahigwa yahaye Kristo umwami u Rwanda ku bijyanye rero n'imihango ku bijyanye n'uko byagiye byibukwa mu gihe ntabwo mfite byinshi byo kuvugaho ariko icyo nshobora kuvuga hari ni iby'idini kuko nabaye umukirisitu nkumva yuko uko guha Kristo umwami u Rwanda ari ikintu cyiza cyane kandi cyakozwe mu buryo bw'Imana kubishaka ni ubutumwa bw'Imana bukomeza
kuko mutara harimo abantu bamwe bagiye bavuga ngo nukubera ubukoroni ngo nibo baje kumuyishyira mu ibyo ngibyo n'ibindi ariko nkurikije ibyo numvise n'abakuru bavugaga ntabwo ari kubera kuba bimubwiye nibye nk'umukristu nibye nk'umwami uyobora igihugu nibye yabikoze abitura Imana ndetse Imana yaranamufasha n'ukuri ayobora neza yayoboye neza kuko numva ari Kristo yaramufashije kuko ubibona nk'ikimenyetso cy'Imana kibona nk'ikimenyetso cy'Imana gikurikirana u Rwanda u Rwanda rwayo hari ikintu bajya bavuga bavuga ngo Imana y'u Rwanda uzi ko bayivuga nk'uko bavuga Imana ya Isirayeli hari ikindi gihugu wari bumva bavuga ngo Imana y'Ubufaransa twebwe rero ngasanga Abanyarwanda dufite uko gukomeza kw'Imana uko Imana yadutoranyije Imana ikacaka kugira ngo tubimenye nkaba nifuza yuko twese Abanyarwanda tumenya yuko uwemera Imana wese uwemera Kristo wese ndetse n'utamwemera akumva yuko turi ab'Imana akumva noneho twebwe rero abakristo tukumva ko turi n'abakristo tukumva ko Kristo ari utuyobora tukumva yuko turiho mu buryo bwiza ari uduha amahoro ari ndaguha urugero ukuntu Imana idukunda cyane uribuka ubwo nyine rudahirwa amaze ku Rwanda Kristo umwami nyuma hakurikiyeho ibindi ndetse biza no kugera no kuri jenoside yego ariko mbere y'uko jenoside iba sinakubwiye ko ntibuka yuko bajyaga bibuka uko rudahirwa yahaye Kristo umwami u Rwanda muri icyo gihe nubwo bitavugwaga nubwo bitagira ariko byari biriho ku buryo nshobora kujyana n'abandi bavuga bati nabikira Mariya arabikurikirana ku buryo muri 81 mbere ya jenoside cyaje ati nimureke kwangana nimukundane n'umwana wanjye arabakunda ku bwawe igikorwa umwami Mutara wa gatatu udahigwa Charles Rompierre yakoze cyahaye u Rwanda Kristo umwami na Bikira Maria nawe umubyeyi w'Imana nawe ati babantu babanyarwanda baragijwe umwana wanjye nongere mbagenderere ubona hari isano bifitanye ntabwo si isano gusa ahubwo nibyo kuko amfite no kugira ngo rudahigwa Kristo umwami u Rwanda ntabwo ariwe wabyihimbiye n'Imana ni Kristo wabimubwiye n'ubukristo bwabimubwiye ni ukuvuga yuko mu by'ukuri ntacyo yakoze kibwite ahubwo niwe n'uwa Kristo nawe agatanga u Rwanda nka muri Kristo ni ikintu cy'ubukristo ntabwo kandi byariho mbere u Rwanda rwari rwa Kristo na mbere nkuko nkubwira nti u Rwanda rwari urw'Imana Imana y'u Rwanda u Rwanda rwari urw'Imana u Rwanda rwari urwa Kristo na mbere hanyuma ariko aza kubigaragaza mu buryo bwa bundi Imana Kristo yigisha n'ubu ngubu akigisha amahanga u Rwanda nk'ubu ngubu dufite inshingano nk'uko Rudahigwa yazigize akazirangiza natwe dufite inshingano nk'abanyarwanda kumva yuko turi abakristu tukabimenya kandi tukabigendera tukabishyira muri twebwe bwacu tukabyiyumvamo kandi tukabishyira no mu bantu bacu bose ndetse u Rwanda rugakomeza kuba urwa Kristo kugeza isizara ikizasharira yego ratira rero abandi bantu uri mukuru ratira abandi bantu ibyiza ubona muri ubwo bukungu kuri icyo gikorwa cyabaye Imana nibimbe kuko nukuri ndabirata
kuko nk'umukristo numva yuko nta buzima bundi bubaho uretse kuba muri Kristo. Niba rero turi mu buzima bwa Kristo, ni ukuvuga yuko nta kiruta ibyo ngibyo, nta kiruta ibyo. Banyarwanda mubyumve, abakuru kimwe n'abato, mwumve yuko tugira Imana kuko twebwe turabifite. Imana yaratwiyeretse kandi Imana irakomeza kutwiyereka, n'ubu ngubu irahari. Nubu irahari ntabwo ari ukuvuga ko ya Kristo Umwami ya Rudahigwa yatanze yahaye u Rwanda Kristo Umwami gusa, me na Kristo Umwami yarabyemeye. Nubu aracyakomeza kune n'uwo tugenga kandi ni nawe wabimubwirije. Natwe rero tubyemere kandi biraduha umugisha, biraduha no kuba abana b'Imana nk'uko mu Rwanda rwacu bivuga u Rwanda rw'Imana, Imana y'Rwanda. Imana y'Rwanda. Urakoze rero, turi kugana ku musozo. Nagira ngo noneho ubwire abatoya, abo batoya mwebwe avuga ati ariko biriya bintu ushobora ko ari iby'abantu bakuru, kwanza babanye n'umwami, babaye muri ibyo bihe, kuki bashaka kudukururira muri ibyo bintu bya kera, ubundi ko babigumanye ko ari iby'aba babakuze. Ntekereza kutemeranywa n'abana n'abavuga gutyo, ngaho gira icyo babwira. Ntabwo nemeranywa nabo kuko iryo si ijambo ry'igikirisitu. Igihe uri uwa Kristo nyine. Kuvuga rero ngo ibyo ngibyo ngo ni nk'uko wavuga ngo Yesu ni umuyisirayeli gusa ntawe duhuriye. No, Imana ifite uko ikora mu bantu bayo. Imana si uwayisirayeli, si uw'u Rwanda, si uw'Ubufaransa, si uw'Ububiligi. Imana ni nk'uko bavuga Kristo Umwami w'isi yose. Kristo Umwami w'isi yose, donc ni umwami w'isi yose, ku buryo tugomba no kumva yuko twebwe dufite iyo ngabire, dufite ubu, dukwiye kunezerwa nuko tukagira n'ishema yuko turi abana b'Imana. Nabo bana rero, bana mumenye yuko muri abana b'u Rwanda, u Rwanda rw'Imana, Imana y'u Rwanda, kandi mumenye yuko Imana ibakunda, kandi Kristo akaba ari we mwami w'isi yose, akaba ari Imana kazatuyobora kugeza igihe ubuzima bwacu buzamusangira tukabana nawe iteka ryose. Murakoze cyane rero abari bakurikiye PACIS TV, televiziyo yakiza gatolika mu Rwanda. Nanashimira cyane umusaza Karara Karori utuganirije kubyazi, ndetse agira n'impanuro atanga. Uwe wavukiye agakurira akabakiri no muri paruwasi yaragijwe Kristo Umwami Nyanza. Iyo Kristo Umwami Nyanza aho ngaho muri iyo paruwasi ya Kristo Umwami ni naho habereye nyine umuhango dukomeza twagarutse muri kino kiganiro, umuhango wakozwe n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa Jean Pierre atura u Rwanda Kristo Umwami. Turi kwita umuhango kuko harimo igitambo cya misa, ndetse n'ibindi byakurikiyeho, ndetse n'isengesho tuzi cyangwa se twagiye twumva kenshi yavuze atura u Rwanda Kristo Umwami. Reka rero nshimire umusaza Karara Karori kubw'impanuro tugejejeho, ndetse avuga ati rwose Imana ni iya bose ndetse no mu bihe byose. Ati rwose ati hari n'ihuriro rikomeye cyane mu mboni ye uko abibona hagati yo gutura u Rwanda Kristo Umwami ndetse n'amabonekerwa yabereye ikibeho naho ni ku butaka bw'u Rwanda n'umubyeyi Bikira Mariya atanga ubutumwa bukomeye ku Banyarwanda. Tubashimire rero, mwari kumwe na Maurice Bisengimana, tuzasubira ubutaha.